dutangira ibiganiro byacu aho nyine tugiye kuvuga ku ngingo ikomeye cyane ariko inababaje kuko ari ingingo ikora ku buzima bw'abanyarwanda kandi ntabwo ikora kuri umwe ikora ku babyeyi igakora ku mama igakora ku papa igakora ku bavandimwe bose ikabashyira mu kababaro gakomeye ndetse ntabwo birangirira aho ngaho ntabwo ari ikintu cyiza ngo kikugire nabi kirangire ni ibintu ukomeza ubuzima bwawe bwose ukazarinda usaza niba uri umubyeyi umwana wakaburirwa irengero ntabwo uzigera umwibagirwa twese abagiriwe imigisha yo kubyara abagiriwe imigisha yo kuzukuruza ndetse n'abandi bavukanye n'abantu bavukanye n'abavandimwe tuzi twese kubura uwacu hari igihe tumurwaza tukamushyingura ibyo bikaba bizwi tugakurikira iyo bikarangira ariko iyo agiye gutyo mu manzaganya ntimumenye ikimujyanye ntimumenye icyo agiye gukora akagenda ubuziraherezo ikiriyo ntimukivamo ni ikintu umuntu ajyana ubuzima bwe bwose ndi kumwe rero n'abatumirwa hari abari mu nzira bagiye kutugeraho ariko hari umunyamakuru Fabien Nkurunziza Muita w'i Nairobi turi kumwe kuri Radio Rumuri ndagira ngo ndaye mbanze musuhuze numve niba n'amashusho ye turayabona neza ariko amajwi twumve niba nabyo avuga neza Fabien Nkurunziza turagusuhuje mumeze neza aho i Nairobi yego tumeze neza bwana Loise nanjye ndabasuhuje kandi mbifurije amahoro y'Imana ari mwe ubwanyu muyoboye ibiganiro byo kuri uyu mugoroba ari n'izindi nkoramutima zose za Radio Rumuri uri kumwe rero ya urakoze kuba uje nawe kwifatanya natwe muri ibi biganiro nibyo burya ngo umutwe wifasha gusara ntiyifasha gutekereza reka rero twinjire mu ngingo ndagira ngo dutangira kuvuga kuri iyi ngingo nshuti mu nkoramutima dufatanije igitaramo cy'uyu munsi ndagira ngo mbabwire yuko iyo ngingo tugiye kuganiraho ari ingingo ikomeye cyane isi idafata ku buryo bworoshye ntabwo ari ikintu cyo gufatwa ku buryo bworoshye ni nayo mpamvu nyine tuba tuvuze tuti nka sosiyete sivile tubyamaganiye hakiri kare tubivuge kugira ngo nubwo isi itarabivuga cyane ariko izabivuga ariko ari twebwe dutangiye kubivuga nababwiraga nti ni ikintu gikomeye cyane ni igikorwa kibi ku isi isi yose itashobora kwihanganira kubera ko ari igikorwa kigize kiri mu byaha mpuzamahanga mpanabyaha bikomeye isi ndetse badukurikiye ari amashusho murabona ko iki gisobanuro cya jenoside ni CNRG yagikoze ariko ntabwo ariyo yagikoze ndashaka kuvuga ko ariyo yabishyize mu kinyarwanda ni ukuvuga ko inzego zo mu rwanda zo zibizi ko kwambura itsinda ry'abantu abana babo bagahabwa irindi tsinda ridafite aho bahuriye ni icyaha mpuzamahanga mpanabyaha gishyirwa mu byaha bigize jenoside icyo bitandukaniyeho mu rwanda ni uko umuntu atamenya aho bagiye ariko ibyo aribyo byose nabyo biza muri iyi ngingo ya gatanu kuko ibyo aribyo byose abana babo b'ababyeyi baba barabambuwe babamburwa na leta muzi ko jenoside ikorwa na leta mu rwanda ababyeyi imiryango yamburwa abana babo kuva aho
emu makunyaya na gata tuyuburi imirigwano muri Kongo byari yongereye cyane byarenze urugero nkuko tugiye kubereka ingero zifatika amazina yabo bana mbese nu turabereka byose ibituba tuvuga tuba dufiteho twabivanye bavandimwe hari abagiye bandika ku mbuga nkoranyambaga ngo ese ngo ibyo ngibyo tuvuga ngo tubifite ibimenyetso ngo FPR ngo iyo ishaka kushyira abantu mu gisirikari ngo itanga itangazo bakajya mu gisirikari ku buryo bwemewe ntabwo ari ibyo tuvuga ibyo nibyo itangazo ariko hari abandi batagenda muri uru rwego nibo tuvuga mu kiganiro cy'uyu munsi ibikorwa biranga genocide bivugwa mu masezerano mpuzamahanga yo gukumira no guhana icyaha cya genocide ni ibikurikira ni bitanu ariko ingingo ya nyuma ya gatanu niyo ivuga ku byerekeranye n'abana abana bavanwa mu miryango yabo bakaburirwa irengero ni cya gikomeye cyane aho waba ugiye kubajyana hose ababyeyi babo batabaguhaye nta masezerano mwasinyanye abana ukabajyana badafite n'imyaka y'ubukure ni ikibazo gikomeye cyane nagira ngo dutangirire hano twumva agaciro twaha icyo kintu kugira ngo ibyo tuganira mu kiganiro byose tuze kubiganira umuntu afite mu mutwe we uburyo icyo kintu agaciro gifite niba umuntu yavuga agaciro cyangwa se ububi bw'icyo kintu mu gihe rero tumaze kumva ububi bw'icyo gikorwa ndagira ngo kugira ngo tuganire tube tuganira na mugenzi wanjye Fabien ibi bintu twajyaga tubibwirwa ku bana bagiye bajya muri FPR uziko yarwanishije ba Kadogo abana bategereje ku myaka benshi bagiyeyo bavuye mu Rwanda umuntu yavuga ati ntabwo ibyo byose FPR yari itaraba leta kuko jenoside ikorwa na leta cyangwa se ibyaha nka biriya bikorwa na leta ariko nabyo ntabwo byari kubuza kubyaha ibyo bintu umuntu yavuga ko ari mu muco wabyo wayo wa FPR kuva yabaho Bwana Fabien ngira ngo urabizi wenda nawe uri mukuru wari mukuru icyo gihe hari ibyo wabibonyeho abo bana wenda warababonye wabibonye ute uwo muco wo kujyana abana mu gisirikari hari FPR ndibaza ko abo bana batuje n'imyaka sinzi niba yarabahawe n'ababyeyi sinzi niba hari amasezerano bagiranye ariko uwo muco ni wa kera Fabien ya nibyo Bwana Lois murakoze koko nibwo bwa mbere nabonye abana bato bari mu gisirikare FPR yari imaze gufata ubutegetsi ubundi mbere twari tumenyereye ko ya gisirikare bakoraga recruitment bagatwara abasore bari hera ku myaka bagomba kuba ari 18 kuzamura bakajya mu gisirikare banagiraho noneho bagahita baba basore kurushaho bakaba bagakora igihugu bagakorera igihugu mbese kandi bigomba bishoboka ko ari na hose ariko bimeze tujya tubona amatangazo mu bihugu byose leta zose zihamagaza abantu b'ibitsina byombi kujya mu gisirikare cy'ibyo bihugu ubwo rero aba mbere bose nabonye bakiri batoya ku gihagararo byagaragaza ko no ku myaka bari batoya ni abasirikare bari aba FPR imaze gufata ubutegetsi wabonaga bicumbaye imbunda zihaho zibareshya cyangwa se zibasumba abona ari bato cyane rwose batumura ibitabi ariko ubona nyine ijisho ryarahiye bari ku rugamba abo bararwanye
twagiye kandi tunumva na bamwe bagiyemo bagiye muri icyo gisirikare hari abo tuzi wenda n'abo tuzi amazina umuntu atanavuga b'inshuti babibayemo hari n'ababitangiye ubuhamya nabo ubwabo n'abajya no kuri radiyo muri numva hatari iminsi ishize myinshi tubonye umwe mu wavuye muri Congo wirunze na FPR yakiri umwana twabonye ndetse n'uri ufungiye irahe mu Burundi Ntaganda Jean Bosco Ntaganda nawe yavuga ko yagiye mu gisirikare cya FPR ari umwana muto akagikuriramo kugeza igihe agere yabageze agasubizwa muri Congo ibyo rero ntabwo ariho byabaye honyine mu nyeshyamba hose byagiye bibaho ariko bibuka ko witwa Pierre Bemba w'umunyekongo wigeze gufungirwa irahe mu Buholandi n'icyo cyaha nacyo cyari kirimo cy'uko inyeshyamba ze zari zirimo abana bakiri batoya kubajyana mu gisirikare ndetse twagiye tumvise nabo muri za nyeshyamba zirwanya Perezida Museveni imyaka myinshi za Joseph Kony twabonye nazo hari uwo baherutse gufata hari ufungiye nawe irahe nawe wabirezwa nako wavuze ko yajyanywe ari umwana muto cyane ibyo nabyo bikaba rero ari ibyaha biregwa abo banya bene ayo magurupe bene izo nyeshyamba usibye wenda FPR n'itarigeze ibibazwa ibihanirwa bagomba kuba icyo gihe bo bari barabyemerewe ntabwo babyemerewe ariko isi kubera ibibazo bya jenoside byari bimaze kuba mu Rwanda isi yashyize amaso gusa kuri jenoside kurusha kubi cyangwa se ku bibazo ya FPR yateje ahubwo birumvikana ko yari imaze kuba leta yashobora kubyibazwa ariko isi yayempuje yayibwiye yuko mu gihe ibaye igisirikare ibaye igihugu igisirikare cyayo kitagomba kurangwamo abana batagejeje ku myaka yo kwinjira mu gisirikare ndibuka ko bafashije FPR gutunganya icyo kibazo bafata abo bana bose abo bitaga ba Kadugu babashyira mu kigo hariya mureso ibutare bose batangira kubigisha mbese babavana mu bya gisirikari basubira mu busivili mbese bajya mu mashuri usibye ko bamwe basa naho batabisubiyemo neza FPR yagiye ikomeza ibashingamo inzara ku buryo hari n'ubu ngubu n'abakiri mu gisirikare kandi nyine batangiye icyo gisirikare muri Uganda cyangwa se n'ahandi ari abana ubwo rero nicyo nagira ngo nkunganireho kuko FPR yagize amahirwe y'uko isi itayiryoje icyo cyaha cyane cyane ko yagikoze itaraba leta ikindi hari hamaze kubaho jenoside isi yumva igomba koroshya ibibazo biri mu Rwanda ndagira ngo iyo nka buriya urukiko mpuzamanabyaha mpuzamahanga rwarusha ruza gucira imanza abari ku ruhande rwa FPR icyo kintu kiba cyaraje mu bya mbere icyo cyaha kiba cyaraje mu bya mbere byakozwe n'ingabo za FPR ariko nk'uko ubizi wari ubivuze ntabwo icyo gice baragicira ntabwo birarangira ntabwo birarangira burya amateka ni ikintu kigira inzika niko nyankunda kubivuga amateka agira inzika ntabwo nibyo rwose amateka ntashira kandi ntanarangira anagenda yisubiramo ya nicyo nyankunganireho usize niba rurangije ya urakoze naho nyine ubwo naringejeje kirya gihe nyine byari icyo gihe urakoze kunyunganira koko nibyo hari habaye amahano mu Rwanda amahano ya jenoside nicyo cyaha gikomeye cyari cyabaye mu banyarwanda cyakomboga gukurikiranwa
ariko rero mu gihe igihugu kimaze kugera aho gitegeka imyaka myinshi nta hantu na hamwe nari numva ahantu na hamwe nari numva aho abasore bafatwa na leta cyangwa bajyanwa mu gisirikare cyangwa mu mitwe yitwaje intwaro yagezwemo uruhare na leta nta na hamwe byari byaba keretse ahari bibaye hari ubwo tutabikoreye ubushakashatsi ngiye ngo ntakoze ubushakashatsi ngo mbimenye ariko ubundi byo ni amakosa akomeye kuko usibye Bwana Lois no kubaburiza irengero abana no kubafata ukabajyana mu mitwe yitwaje intwaro abana mu bihugu byinshi amahame ya UNESCO avuga yuko abana bose batarageza ku myaka y'ubukure bagomba kubona uburezi bw'ibanze kuvuga ko aho bagenewe gufatwa bajyana ari ukujyanwa mu mashuri abayataye nabwo kandi bakareba impamvu zatumye bayata noneho izo mpamvu bakaba ari zo leta ihangana nazo ikifashisha imiryango ifasha uburenganzira bwa ifasha ikiremwa muntu ifasha abana bakabasubiza mu mashuri bakiga rero iyo baburiwe aho bagiye ababyeyi batazi aho bagiye reka wenda twe kubona ababyeyi n'abadafite ababyeyi bamwe baba mu muhanda b'inzererezi nabo ubwabo ntibaba bakwiye kujyanwa ahatazwi ni ukuvuga ko bajyanwa mu bigo by'imfubyi mu bigo ngororamuco ababishoboye bakajya mu mashuri kandi ibyo bigo ngororamuco akenshi biba birimo amashuri ntaho rero ntabwo rero bikwiye ko abana bakiri batoya bashobora kubura aho bagiye yemwe niyo baba ari usibye n'abato n'abakuru niyo baba bamaze kuba bakuru ntabwo ari byiza nta nubwo byemewe nta nubwo byumvikana nta na hamwe bishobora no kwemerwa yuko bafatwa gutyo bakajyanwa emwe nawe uri umugabo ukuze ntabwo byemewe ko hari aho ushobora kuba wafatwa ukajyanwa cyane cyane kujyanwa mu gisirikare hari amategeko abigenga hari amasezerano ujya sinya wemera ko ugiye mu gisirikare ndetse n'abawe bakabimenyeshwa ntabwo umuntu afatwa ku ngufu ngo ajyanwe mu gisirikare ibyo ni ibintu ku isi bitabaho iyo bigeze ku bana rero byo ababyeyi uvuze ku kintu cyitwa ababyeyi turakivuga cyane muri ibi biganiro umubyeyi ntabwo ndibaza ko ataguha umwana we rwose nubwo yaba akunda igihugu akajana kugira ngo ubwire umubyeyi ngo aguhe umwana we w'imyaka 15 ujyane abataramenya n'ubwenge nta bwenge aba azi mu by'ukuri uwo muntu umujyanye mu gisirikari aba agiye kumutega ngo apfe kumushyira imbere kumugaburira urupfu ugiye kumutangaho igitambo kumugaburira urupfu nicyo umwana rero uvuye mu rukundo rwa mama we imyaka 15 mama abakireba niba wakarabye neza abakireba niba aho waryamye niba usasa niba abakigurirwa umwenda batari nta bubasha bwo kujya gukorera amafaranga umwana ukiri muto utararenze imyaka kera twafataga indangagihe nafashe indangamuntu ufite imyaka 16 icyo gihe nabwo mbona ko yari nka mikeya kuko nibwo yabaga ariho arangiza amashuri abanza gutyo rero umuntu aba akiri mutoya ari kureberwa kiba kwase kiryama mu mfuruka ntaho ashobora kujya gukora akazi na hamwe ngo bakamuhe kereka ari ababyeyi bombi bumvikanye bati nk'uyu mwana mugufashe mu buryo bw'uburere mu buryo bwo kumurera kugira ngo yigire hejuru noneho nawe azagira icyo yimarira
ibyo byo mu miryango bijya bibaho umwana wo kwa Sinkunga akajya agahabwa kwayo kwa Harerimana uti mumufashirije wenda kubera impamvu izi n'izi kuko yewe wenda bidashoboka kubera mikoro akenshi byabagara mikoro mu muryango nyarwanda nabwo kandi ntibwabaga kumuragiza ngo agende ajye gukora imirimo y'amaboko iyo miryango ibigomba kubifitanye ubucuti ariko rero imirimo y'agahato imirimo y'ingufu ntabwo rwose ntabwo yemewe ntabwo inakwiye ahantu ariho hose noneho rero ngeraho igisina ibyo biranatandukanye cyane kuko aho umubyeyi bavuga ngo aho ujisha igisabo ntuwateribuye aho umubyeyi yoherezaga umwana hose yamuhozagaho ijisho ari ahantu yizeye kuvuga ngo niwe yamuhozagaho amaboko ku buryo umwana we yagiraga ikibazo agirira aho yamwohereje ndabizi twese twagiye muri mu mashuri tujya muri interna batwereza ariko jyewe wenda navuga ko nize tronkome nkiri gifite imyaka mito y'ubukure nize tronkome Nyamasheke iwacu bagombaga gutega ubwato bakagenda nk'iminota 45 bakambuka bakaza Nyamasheke aho nigaga ariko buri gihembwe nibura bansuraga rimwe cyangwa kabiri ibyo twese mu bigo by'amashuri turabizi wenda n'utarasurwaga ibibazo wenda ababyeyi be cyangwa se bari kure cyangwa se ariko twabonaga abandi bana basurwa n'ababyeyi hagati mu mezi atatu umubyeyi akumva atayamara atabonye umwana we kandi yabaga nigaga mu bafurere Josephite higa mu bigo bya bene by'aba abanyamadini ntabwo nta kintu cyashobora kuduhungabanya nabo baducungaga kuri buri kantu ubwo rero umubyeyi kugira ngo umwana we ajyanwe n'umuntu atazi amujyana ahantu atazi ajye kumukoresha ibintu atazi muri nibaza ko buri wese niba buri wese wagirira umugisha wo kubyara akarira umwana akamukuza mfite abana banyuze muri iyo myaka wabaye abagabo n'abagore ariko n'ubu umwana wanjye aho hari ngira ngo umutari muri universite hari igihe aza kunsura hano n'ejo niho yasubiye ku ishuri ariko ugomba kumenya uko yaraye niyo yari ndamutelefona yamaze igihe atanterefonnye ndamushaka rwose kuki urashaka kuzagira ngo muzahagarike umutima n'ibindi bibazo mfite hano nongereho ibyo guhagarara umutima umaze icyumweru utanterefonnye umaze atari ku papa ameze neza turabizi yatizwe nta kibazo mbafite ameze neza ashaka kumbwira ngo arakuze afite imyaka 25 ndabizi ko uri mukuru ndabizi ko ushobora kwicunga n'iki ariko niba uri ukanterefona wabona akanya ukaza kundeba hano mu rugo kandi hari mu mujyi hari Buruseli nayo ntuye ku birometero 120 bya Buruseli umubyeyi rero uko umwana we yaba angana kose imyaka yose yaba afite angana agira ngo nerekane agaciro k'urukundo rw'umubyeyi no gukigakiga umwana wawe nta myaka igera kibaho nta myaka ibaho umubyeyi ahaga umwana we n'umwana wahaza umubyeyi aba yabaye ikirara
ubu rero arashakishwa uburyo agarurwa, ariko umubyeyi we ntabwo amuhaga. Ubu niyo yabaye mukuru yarashatse, nawe wabaye ugifite umubyeyi bafite tungana tunaturanye, akenshi tuyobora ubona kenshi bavuga bati data aranshaka, mama aranshaka, arankeneye, akamenya nta ibyo umaze kuvuga ko umubyeyi uwo ari we wese ku kigero umwana ariho icyo ari cyo cyose, nta na hamwe nta na rimwe aba yifuza yuko umwana aba ahantu atazi, akora ibyo atazi, ari kumwe n'aba atazi cyangwa bikoreshwa n'abantu atazi. Uku niko, iyo niyo nature y'umwana n'umubyeyi. Nubwo habaho ibibazo wenda bitatandukanya bikagenda gute, ariko ino kuvuga ko ibyo iyo bibuze umwana akabaho atazi, agakora icyo akaba umubyeyi atazi, agakora icyo umubyeyi atazi, akabana n'abo umubyeyi atazi, ni ukuvuga ko ubwo haba habaye ikibazo. Noneho tubivuge rero ku mwana mutoyi, urumva noneho biba ari ishyano rero biba ryaguye. Byari ngombwa ko tubanza mbere yo kuvuga abantu bashimutira ababyeyi abana, byari ngombwa ko tubanza kugaragaza urukundo rw'umubyeyi ku mwana. Byari ngombwa ko tugaragaza uwo mugozi uhambiriye umubyeyi n'umwana, kabone nubwo yabafite imyaka yabafite iyo ariyo yose. Hari n'umuririmbyi we ahubwo wanabimaze aravuga ngo umwana ni umutware mu Kinyarwanda. Ni benshi babiririmbye, kuko icyo ni ikintu gikomeye. Umwana ni wo mutungo ukomeye cyane umubyeyi abafite. Bamubwira yuko hari umubyeyi ari abadukurikiye batwandikira, cyangwa wambwira ko hari umubyeyi ufite ikindi kintu atunze yarutisha umwana we, simbizi. Yewe n'impuhwe nta uzimurutisha umubyeyi, baravuga ngo urushanye umubyeyi w'umwana imbabazi abashaka kumurya. Agaciro k'umwana n'umubyeyi ntacyo wakanganya nacyo. Ni nayo mpamvu iyo umubyeyi abuze umwana, yaba atamubona hafi, yaba yaragiye burundu, biba biteye nibe n'ugiye bakamenya yuko yagiye burundu yapfuye bakamuhamba, ariko kumutwara noneho cyangwa kumubura utazi irengero rye ni agahinda gakomeye cyane, gashobora no gutuma ababyeyi bamwe imitima inahagarara rwose, cyangwa abandi ugasanga bataye umutwe bakajya mu muhanda. Reka dusuze Bwana Joseph Matata utugezeho, turi kuvuga ku kibazo cy'uburenganzira bwa muntu, cyane cyane uburenganzira bw'abana. Ni ikintu afitemo urambe guharanira uburenganzira bw'abantu, uburenganzira bw'ababyeyi. Tugiye kuzana amasezerano mpuzamahanga areba ku mwana. Ntabwo bizane hano ko byadutinza, kandi ngira ngo iki kiganiro kibe kigufi. Ntabwo rero nta muntu uyobewe ko ubwo burenganzira bukomeye cyane, kandi imiryango mpuzamahanga ibikomeyeho. Bwana Joseph Matata, ikaze, turagushimira none kuba uje muri studio za Radio Rumuri kugira ngo udufashe, kuko hano turi kuvuga ku ngingo ikomeye cyane. Mbera cyane umubyeyi Matata. Nanjye nishimiye rwose kuba turi kumwe na Pasiteri Mwita, nkaba nizera yuko Fabien Mwita, nkaba nizera ko turi bukomeze tukajyana ikiganiro cyiza. Nshuje abakunzi ba Radio Urumuri, nizera ko urumuri bari busange kuri Radio Urumuri uyu munsi tumurikira amahano yabaye mu Rwanda, n'ubu akaba agikomeje kubera ko abayakora baracyari mu myanya, baracyafite ubushobozi. Nizera ko tugira ikiganiro cyiza cyane, ari nako nyine kinababaje kubera ko dusubiramo ibyo ingeso za FPR ifite kuva iri Bugande kumanuka ukagera n'uyu munsi. Urakoze. Ya, urakoze Bwana Joseph Matata, urakoze nawe Fabien Nkurunziza Mwita kuba muje muri ikiganiro. Ikiganiro gifite agaciro kanini, kubera ikiganiro kivuga ku mwana. Ni ikintu umuntu sinzi umuntu wahakana
yuko ikintu gikora ku mwana ku buzima bw'umwana ariyo cyagumye guhabwa agaciro muri gakomeye ka mbere kuri isi ibyo rero ndagira ngo mbwire abantu bamwe bashobora gukeka yuko iki kiganiro tugitangiye cyangwa se tugikoze wenda ari igikuba duca dushaka guca igikuba ntabwo ibyo bintu by'abana by'uburenganzira bw'abana twaza hano kuri radio dushaka guca igikuba ntabwo twaza hano dushaka kuvuga ku burenganzira bw'umwana ku buzima bw'umwana yewe n'ubw'umubyeyi no kuri uwo mugozi uhambiriye umubyeyi n'umwana ari igikuba dushaka guca cyangwa dushaka kuryoshya ikiganiro nuko ari ikintu gikomeye hari abantu nyine bashobora gukeka yuko ibyo tuvuga bidafite ishingiro ariko jyewe nabwiye ko mfite ibimenyetso hari ibyo nerekana hakaba n'ibyo ndashobora kwerekana Bwana Joseph Matata ndagira ngo abo bantu bashobora kuvuga bati dushobora kuba duca igikuba uze kubabwira uburyo iki kibazo kimeze uburyo FPR ifata abana agaciro FPR ifata umuryango taboru hanyuma abana kuko ubifitemo byinshi wamenyeho ariko mbere yaho ndagira ngo maze mbereke ko ibituvuga abana mu Rwanda kuvuga ko bashimutwa bitari ubukabya hari ababyeyi bamwe batinyuka bagashakisha abana babo bazimiye nk'uyu mureba umwana witwa Ineza Brice Junior itangazo yatanzwe n'umuryango we umuryango wewe waratinyutse ushyiraho telefone yawo kugira ngo ushakishe umwana katwumve uyu mwana uburyo yabuze umuryango wa Uwimana Joseph n'uwa Kayisenge Olive abana ababyeyi be b'umwana urarangisha umwana wabo w'umuhungu witwa Ineza Bruce Junior uri mu kigero cy'imyaka 25 wigaga mu ishuri rya Ines Ruhengeri riherereye mu karere ka Musanze mu ishami rya Landsurve umwaka wa gatatu wabuze guhera ku wa mbere tariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere 2023 ubwo yarasubiye ku ishuri wabona uyu mwana cyangwa akamenya amakuru y'aho yabaherereye yahamagara ababyeyi be kuri telefoni ngendanwa zikurikira murazireba cyangwa se akamenyesha ubuyobozi bumwegereye akazahembwa bishimishije mudufashe gutambutsa iri tangazo ku yandi magurupe ya WhatsApp yose murakoze murabona ifoto y'uyu mwana sinzi reka ngerageze kuyigira nini muramureba murabona rero ko uyu muryango wo byawanze mu nda abatabirebye neza wenda mwasoma ngira ngo noneho niho bisomeka kurushaho nari bagiye kubigira binini wabona uyu mwana rero cyangwa akamenya amakuru y'aho yaba aherereye yahamagara ababyeyi be kuri nimero 00 85 86 13 0 83 na 00 85 86 85 85 cyangwa akamenyesha ubuyobozi bumwegereye akazahembwa bishimishije murumva uburyo
ababyeyi babajwe n'umwana wawe. Uyu ni umwana w'imyaka 25 nk'uko twavugaga, wenda bavuga uti arengeje imyaka 18 y'ubukure, ariko ni umwana, umwana wajyaga ku ishuri. Bwana Joseph Matata, nagira ngo nyine ugire icyo uvuga kuri uyu muco wa FPR wo gutwara abana kudaha agaciro urukundo rwo mu muryango hagati y'abantu bayagize umuryango, by'umwihariko abana. Bwana Joseph Matata, ijambo ni ryawe. Urakoze kumbaza icyo kibazo. Ingeso mbi yo kunyereza abana, yo kujya ku ishuri ugatwara abana b'abandi, ni ingeso mbi. Inkotanyi zatangira i Bugande mu ngabo za Kaguta Museveni. Wowe ndabivuga kuko nanjye mfungwa mu byitso by'inkotanyi, nafunganywe n'abana babiri kuri brigade ya station, abana babiri bigaragara rwose bacyambaye n'amakaki kuri brigade ya Rwamagana. Bari abasirikare, ni abana bavuze ko bafashwe mu bitero by'inkotanyi, ngo bararumbutanye baratakara. Nangize ngo nabibye muri ntuza muri za mu gace ka parike y'Umutara Kagera, batakaye muri komine ngira ngo Rukara, niba atari Kayonza, niba nibuka neza, kuko abana wabonaga batumva neza ikinyarwanda nk'uko tucyumva, ukabona ko ari abana batakaye, ubone rwose ko ari abana bagiye. Urumva yaba ari abana bo mu Rwanda icyo gihe, nta bana bo mu Rwanda baburirwaga irengero. Byaje kubaho nabyo nyuma, aho abana bamwe bagiye bajya mu nkotanyi bakagenda batabwiye n'ababyeyi babo, cyangwa se bakagenda ku giti cyabo bakaburirwa irengero. Abo ngabo nigeze njye gukurikirana bamwe, sanga bari barashyizeho rezo notama y'umuntu wakoraga amaradiyo Rwamagana akajya abatwara. Nzaje kubibwirwa n'uko hari umuntu umwe wari ufite n'umugore bari bajyanye, baza gufatirwa iryiye hafi za Rusumo, noneho aragaruka abapolisi bari bamukubise abajandarume, noneho musanga muri kasho. Nuko namenye amabanga y'izo za rezo zitwara abana mu nkota. Ubwo rero ingeso yo gutwara abana mu nkotanyi, baba basore cyangwa n'abantu bakuru, ni ingeso bafashe bakiri Bugande, kuko bari bakeneye abo bashyira ku rugamba. Ni nacyo kibazo bafitanye n'Abanyamurenge, ko bagiye gusaba ko Abanyamurenge babaha abana babo ngo bashyire ku rugamba. Barangije urabona akavuyo babateje, urabona Abanyamurenge ukuntu bagize ibyago kuva bajya muri FPR kugeza n'uyu munsi, bakaba bafite ingorane, babahejeje mu nkambi, abandi barugurengera, abandi baricwa nka Maitre Bukuru Ntwari John wapfuye, bakamuhanura kuri etaje bakabeshya ngo yiyahuye, kandi aribo bamwishe bakamujugunya aho kuri etaje kugira ngo bajijishe nka biriya bya Ntwari bavuze ngo yishwe n'imodoka, ibintu nk'ibyo. Icyo ni kimwe. Ikindi gikomeye cyane muri iki kiganiro y'abahari hashoboye kuzamo Mukunzi Rubens. Mukunzi Rubens ni umwe mu bana bari Butare, baje we yirukansa inyuma y'ikamyo yari itwaye abandi, agira amahirwe iramusiga. Urumva, numvise abitangamo ubuhamya avuga ati ibisi ati ikamyo ya FPR yaraje itwaye abana ngo bagiye mu gisirikare, ati nyiruka inyuma iransiga, ati nuko ndarokoka. Abo bana bose nta n'umwe wagarutse. Indwara yo gutwara abana FPR irayifite muri kamere yayo, Kagame arabikoresha. Ni kimenyimenyi, none se wowe ntabwo wabaye i Kigali, nabonye abo bitaga bakadogo se niba ari abana bato? Ntabwo ari abana ariko bikoreye imbunda bambaye imyenda ya gisirikare. Hose mu gihugu bari bahari, bo bari bakwijwe, nibo bari benshi ihugu. Abo bakadogo bakoreshwe mu bwicanyi, umwana ungana gutyo bakamubwira ngo najye kwica umuntu w'umugabo umubyaye hariya. Iyo ndwara rero ubu niyo basubiyemo, nk'uko wabyumvise mu kiganiro James Kabarebe yavuze ati twebwe dufata urubyiruko tugafata umwana ukiri muto tukamwoza ubwonko, tukamuhanagura neza mu bwonko, tukamudiformata, tukamushyiramo ibyo twebwe dushaka, akagenda akaba kiringa mashine wuzuye. Abo bana nibo yavuze ko bakoze akazi muri Mozambique. Buriya muri Mozambique muzasanga harabaye jenoside yakorewe aba Mozambique mu kiswe intambara yo kujya kurwana
ngo abisilamiste ngo abateroriste ibyihebe byo muri er kado harya er kabo kabo delgado bara kabo delgado urumva muzasanga barisha abantu barakoze genocide muri Repubulika Centrafrika hari abagiye ngo gutanga umusanzu kuko ntabwo inkotanyi zijya zirwana n'abandi basirikare inkotanyi zica abaturage ntabwo inkotanyi zijya zirwana iyi inkotanyi zihuye n'abasirikare bashika mu akazirwanya ziratsindwa ziratsindwa kuko ntizigenewe kurwana zirica gusa niba Uganda nuko zakoze zarishe n'uyu munsi ziracica mu Rwanda rero bakoze n'agasomboroso baraje ahantu hose bagiye bagera babwiraga abantu bati turashaka abagabo bajya gupakira ibiryo abagabo bakayaza buzuye bakabuzuza ikamyo ngo bagiye gupakira ibiryo abati turashaka abasore bajya mu gisirikare abasore bakaza bakuzura bagapakira amakamyo abo bantu bose ntabwo bigeze bagaruka ni nk'abandi bagiye mu nama babandi karasire maburuza yaramba yaririmbye ngo bagiye mu nama bitaba Imana setse nashonga yarabyanditse muri ya mabarwa ye 700 yandi yatumye Kagame agiye kubahambira yaragiye kubahambira muri ya nama ya tariki ya 25 zo kwa 8 mu 1995 bamubajije bari bakoze inama ku mutekano noneho bamubaza amabarwa se nashonga ati nakwandikiye amabarwa 700 yose utansubiza ati nabanjije gukeka kutabizi ati ngeze aho mbona wenda ko wabimenye ariko kabura uko bigenza ati none maze kubona yuko ubwicanyi ubugizi bwa nabi shimuta ariko wowe ubishaka ari nacyo gituma bidashobora guhagarara Kagame kubita ikirahure cy'amazi hasi arasohoka bya bindi yavuze ngo yashatse kubahambira nuko byagenze urumva turacyafite abatanga buhamya nkuri ngoma Jean Baptiste n'umwe mu barokotse ntuza numvise anavuga ngo yamuremye nawe abaza yamuremye ati nawe warokotse icyo gihe na Noble Marara yarabivuze na Noble Marara yavuze ko yari ahari mu bari bamurinda ati ya duha orudire twari kubahambira da yewe bari kubahambira bikarangira ubwo rero njyewe mfite ubuhamya bw'abantu cyane cyane ahubwo kubyo hari n'ubabiguyemo depute Burakari Evariste yari umudepite ukomoka muri Rutare ariko mbere yo kuba umudepite yabaye burugumesitiri wa Rutare w'agateganyo wa wundi FPR yashyiragaho yarangize kakumba abaturage kabamara uwo yari umututsi uhakomoka wabanye n'abahutu abana n'abatwa arashyingirana arabana abonye ukuntu batwaye abantu ntibagarukiye kandi ari burugumesitiri w'agateganyo waho akaba yari inshuti ya Lizinde Toneste nawe wabaye perefe w'agateganyo muri Byumba mu gihe PL yarimo gutsemba abahutu bawo baraganiriye rero barakundana ariko bababazwa n'uko FPL yakoze genocide kandi kabidashaka guhagarika noneho mu gihe batangiye gufata abantu muri za 95 96 bafunga abantu bakoze genocide uwo mudepite wari umudepite wa PL w'ishyaka rya Parti Liberale akajya abwira inkotanyi ariko murafungi abantu mubarenganya mubabeshyera mwebwe nababonye mwica abantu mupakira amakamyo mwica abantu nko kugiye cya Hitler watwaraga abayahudi bakagenda akabashyira mu nkambi agatsemba amakamyo na za tere zose za gari ya moshi zaje zuzuye abayahudi bagashira mwe mwatwaye amakamyo y'abaturage muvuga ngo mugiye kubakoresha imirimo muvuga ngo mwajyanye mu gisirikare abo bantu ntabwo bagarutse iyi ngeso rero yo gutwara abantu inkotanyi zirayifite kera ndabantu urundi rugero umugabo wa Marie Jeanne mujya mwumva ku maradiyo anyuranye kugeze kujya tuganira kuri radiyo Ikamba cyangwa kuri kuri nabo birakureba ya Mwemayire Felicita ibyo byo gutwara abantu nawe arabivuga yari ibyumba ibyumba abantu bahungiye bavuye mu mujyi wa Kigali FPL yajyanye ibyumba yagezeho nabirabashimuta ku buryo abagore bagarutse ari abapfakazi hari n'imiryango yashimuswe n'abagore n'abana bose baragenda bakubita amafuni birarahe iyi ngeso yo gutwara aba bana barimo gutwarwa muri iyi minsi kandi babatwara ku bwinshi bakabeshya ngo babajyanye mu bigo by'inzererezi ababyeyi bagera mu bigo by'inzererezi bakababura bakabeshya ngo ntibazi iyo bagiye nyamara aba bantu
niba batarimo kwicwa ngo bakubitwa amafuni nkabo ngabo biswe muri icyo gihe cya cyise ngo nipunguza za operasiyo za punguza ondo wavumbi ibyo byose bwari uburyo bwo gutsemba abantu donc niyo genocide ya yindi yizwe neza nahureke ibyo ibyo twabonye interahamwe zikora interahamwe zakoze ibintu mu kavuyo ariko inkotanyi zakoze ubwicanyi bukariki bubaze bwo kubeshera do kubesha abantu ukababesha nkabiri by'abaturage ba Kangondo ukavuga ngo bajyanye ahantu ngo mu mazu meza bakajyayo bakicwa n'inzara bagapfirayo bishwe n'inzara ukababwira ngo zabaye icyangombwa mu myaka itanu kandi mu myaka itanu bazaba barapfuye bose barashize ukazana abandi nanone bazahapfira bikaba ibyo ngibyo biriya bigo byo mu Busanza kimwe n'ibindi bisa nabyo n'imidugudu y'icyitegererezo bari abaturage bose barimo kwicwamo n'inzara bazarinda bashira uruhongo ngahorwaho indwara inzara iyo utariye urarwara urumva ibyo byose ni ibintu biri mu mibare ku buryo u Rwanda ruzasigara rutuwe n'abanyamahanga aribo bariya ajya gushaka ngo ni bamuhimpunzi zo muri zo mu Bwongereza ngo ni bamuhimpunzi zo muri Denmark noneho twumvise yuko ngo ni impunzi ziri mu Buhorani nazo ngo yagiye kuzaka ngo uburyo abahorani barenda gufata impunzi zabahungiyeho ngo nabo bakazijyana mu Rwanda Kagame rwose ntabwo nzi igituma ashaka impunzi niba atari zo gusimbura abanyarwanda arimo kumarira ku icumu ndumva wenda ntigambye mu magambo ubwicanyi bwihisha muri ibi bintu byo gutwara abantu baba bana baba abantu bakuru ibi bintu FPR bifitemo ubunararibonye ni uburyo bwo kwica abantu nkuko abanazi batwaye abayahudi bakabatwara ngo bajyanye mu bigo by'akazi abayahudi bakaza gushira ku icumu murakoze reka mpemagara yasino navuga rwose nimushobe no kumpagarika murakoze ibyo uvuze birahagije ntabwo dushaka kuguhogoza ndibaza yuko udusobanuriye ku buryo bwumvikana umuco kuko twe turaganira turisa cyane cyane kubana bamurwa babyeyi ko ari umuco wa FPR inkotanyi wazavanye kuva Uganda zikurikizaho mu Rwanda mukanya hatwavugaga bakadogo mu Rwanda uburyo babeshye umuryango mpuzamahanga ni ibintu nakurikiye kuko nari mu Rwanda babeshya imiryango mpuzamahanga ngo bagiye kubashyira mu kigo cya Yeso noneho ngo bazabashyire mu mashuri meza bige ibintu nk'ibyo aho kugira ngo babohereze mu mashuri baravuga ngo baraguma mu kigo cya Eso ngo bazabigishirizamo tuzi ko nta mwari nta barimu babahaye tuzi ko nta mfashanyigisho zisanzwe z'abanyeshuri bahawe bake nibo bagize amahirwe bari bagifite nk'imiryango mu Rwanda cyangwa se imiryango yabo batahakanye bakabarobamo ntibintunanye nakurikiye ntabwo ibyo mvuga ntibinorebesha amaso yanjye navukubwira amazina y'imiryango n'amazina y'abana bavuyemo abana ababyeyi babo bavanamo babajyana mu mashuri asanzwe abandi bana batari bafite ababyeyi baguma muri Eso urebye babarereyemo kugira ngo bakure babashyire mu gisirikare ntabwo rero bigeze babakuraho amaboko gusa babeshye imiryango mpuzamahanga ngo bagiye kubahiriza uburenganzira bw'abana FPR nyine murayizi banabeshya ngo bana n'imfubyi ngo bapfushe ababyeyi muri jenoside kandi ari abo bambuye ababyeyi babo guhera i Bugande baragiye mu bigo by'amashuri bagatwara abana ababyeyi bagaheruka abana bagiye kwiga ubundi bakazabona abana batigeze bagaruka ari nabyo uyu mwana uyu nguyu neza Bruce bamukoreye ko yari agiye kwiga i Musanze wasobanura ute ko mu Rwanda atari igihugu kirimo intambara atari igihugu abantu biruka birukanka atari ari cya gihugu Kagame yirirwa abeshya ngo kirimo umutekano wasobanura ute ko umwana nk'uyu nguyu atigeze agera ku ishuri umwana w'imyaka 25 arundi mwana w'imyaka 20 nawe waburi birengero muri ubwo buryo witwa Benimana Loic ahangaha ntangiriye kubana b'ababyeyi
bagiye batera intambwe yo kubarangisha kugaragaza ko bababajwe n'uko abana babo babura ibirengero. Aha ngaha rero aha ni mu rubuga rwa Twitter nabibonye ku rubuga rwa Twitter rwa The Chronicles iriya Ntwari John Williams yarabereye chief editor. Iryo tangazo rero riravuga riti hari umuryango uvuga ko umuhungu wabo Benimana Loic Dalton w'imyaka 20 yaburiwe ya irengero tariki 9 z'ukwa mbere. Murabona ko nta n'icyumweru cyari gishize uriya mwana wundi tumaze kubona aburiwe irengero. Ati imyaka 20 ngo yari ari gukorera aho ngaho muri Musanze district mu karere ka Musanze. Ati ku abashaka gutanga amakuru ba ashyiraho nimero ngira ngo ishobora kuba ari uwo mwana ababyeyi b'uwo mwana 0788692544. Ndibaza ko uyu mwana ataraboneka na n'ubu. Ubwo rero ababa bazi amakuru y'uyu mwana cyangwa bigeze kumubona Benimana Loic Dalton isura ye ngira ngo murayibona neza. Murabona ko ari umwana rwose, kera bavuga ngo ugifite amashereka ku munwa. Umwana nk'uyu nguyu aba agikeneye urukundo rw'ababyeyi be. Mutekereza ari nk'uwawe ugeze muri iki kigero akagenda ukamubura utazi aho agiye, utazi umutwaye, utazi icyo agiye gukora, aho mujyanye n'icyo agiye kumubaza n'ikintu. Aha ngaha Bwana Joseph Matata, ndagira nkubwire ko i Musanze honyine bari ni babiri nerekanye b'i Musanze, ariko hano mfite ibimenyetso byagiye bikorwa mu umukwabo. Hari ibyo nagiye nerekana aha ngaha kuri Radio Rumuri, bakagenda bagafata abana i Musanze bakaguta umudugudu, abana bose bakabafata bakabajyana. Ikindi kandi hari uwavuga ati ese harimo wabwirwa n'ikikore leta y'abajyanye. Aba ngaba babiri twerekanye bo nta kigaragaza ko ari leta y'abajyanye kuko nibyo, ariko ari itarabajyanye nibura yabashaka ikababona nk'uko umuntu atazimira ntabwo ari urushishi. Ababyeyi babo rero bararangishije yoza kubaza kuba leta yashyizeho umwete kuba gufasha ababyeyi kubona abana babo baba barababonye. Ariko hari uburyo nyine navugaga bwo ku bagiye bafata abana igikundi. Igikundi ni ukuvuga nk'ubu ngiye kubereka aka video k'abana hariya mu mujyi muri Gasabo. Ubwo baje bagafata inshuti wawe baramujyanye Maziri, bajyanye bagafata icyarimwe abana bageze kuri 15 Bwana Joseph Matata, bakagota umudugudu wose, bagafata abana bawutuyemo, abana b'abahungu nibo nshaka kuvuga, abana b'abahungu bakabagota bakabajyana igikundi. Ababyeyi babo bana icyarimwe bakaburira abana babirengero. Ibi ngibi hari n'igihe babeshye abana, babeshye ngo abana bafite ababyeyi bakunze, turuka ku umwana wa Rashidi yaremye Garasiyani bahagije boze, bamwe ba uriya umunyapolitiki ufunze Rashidi aragenda umukuru, abandi bamukurikiye ngo bagiye gufata imfashanyo babibonera kure, bariho burizwa pandagari barakwepfa basubira imuhira, nuko bajya kuri
bajya barakusanya barakaza bagafata abana bamenye aho abana bateraniye aho bibari amahire baragenda bakabafatira aho bateraniye ariko rero bana Roizi ushobora utarava no kuri umwe umwe ibuke ko hari n'indi kategori nanone yabo bita inzererezi ya wa mwana bigeze kuri reportinga na ni papi wo kuri ni Primo Media papi wo BTN yigeze kuri reportinga umubyeyi wari umubonye mu Muhanga ajyanye umwana ku ishuri umwana akajya gusharija telefone numva twari kumwe n'amata mu kiganiro umwana bakamufata bagahita bajya kumufunga umubyeyi yaracitse uburondogoro yaraheze mu mugi azerera nibyo bari bamujyaniye nibyo yaramutwaje byo kujya kwiga bikibwa byari bimuherekeje ku ishuri birimo amavarisi na matera n'amafaranga umwana yinjiye birumvikana ko ubonayo nakandi kamashu bateze bafatiramo abantu aba bakiri batoya babajyana kuko bo kuriya bafata abana bajya kwiga bagiye kwiga tuzi kubona umwe hariya Musanze agiye ku ishuri ntagaruke ibyo rero abana hari uwo bafata umwe cyangwa se bagakora umukwabu n'uyu umwe uba ababyeyi be baba bayaje gutanga itangazo hari igihe aba arafatiye mu mukwabu wabereye ahantu akanyura ahantu hakozwe umukwabu bakamukusanya n'abandi bakabijyana ko nawe batwara ari umwe ibyo kuvuga nyine nibyo niyo yafatwa ari umwe babakusanyiriza hamwe bakuzura bakazuza umubare bashaka nk'inkwa zijyanwe kubagwa nuko bakazabatwara igihe bashakiye icyo ikimenyetso nashaka kwerekana ni uko usibye gufata abana nyine gutyo aho batambuka aho bari byageze naho ndagira ngo abadukurikiye babyumve byageze naho bagenda bakagota umudugudu nijoro mu gicuku baryamye kuko ku manywa wenda baba batawanyitse umwe yagiye aho undi yagiye hariya undi yagiye mu ishuri bunyana ko nagiye mu ishuri bunyana bakabona ko kubakuzanya bizabagora noneho bakaza ikintu ngira ngo nerekane aha ngaha ni uko ari ibikorwa bikorwa na leta akavideo ngiye kubereka nicyo ngira ngo bigaragaze hari abavuga bati iyo batanze itangazo kuriya ntiwamenya uba waramurigishije no ni leta ngiye kubereka ibyo bikorwa ko ari leta n'abakozi bayo babikora iri bajyanye n'undi mugenzi bamwita amahinja bamwita hari n'undi ngo ni gasaza bati barabajyanye ese babajyaniye iki bamaze kumujyana bamujyanye byari saa cyenda n'iminota ine bahise bampamagara urwo ni uruhurane rw'amajwi rwa bamwe mu batuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rutunga mu mudugudu wa Ndatemwa baravuga ko mu ijoro ryo kwa gatanu rishyirwa gatandatu saa munani n'igice haje bamwe mu bashinzwe umutekano wo mu mudugudu kugera ku rwego rw'umurenge barabakinguza batwara abana babo b'abahungu ngo babajije impamvu bajyanye abo bana ntibabasobanuriye kuri RIB irutunga ku murenge nahise mbabaza nti umwana wanjye yagize ate ko bambwiye ko muzanye baravuze ngo ntabwo ari twe twamwanditse ku rutonde mwamufatanye iki ngo ntacyo twamufatanye nta n'icyo bamuzananye ngo gusa ngo ni gahunda iriho ngo y'ubuyobozi bahise bakubita urugi rw'aharyama bahita bamwambika amapingu bamujyana ubwo bamaze kumujyana bamujyanye byari saa cyenda n'iminota ine bahise bampamagara yego z'ijoro barambwira ati ngewe umwana wanyu ngo araregwa itabi ngo ni urumogi ngewe nabyumvise mu makuru y'abaturage ariko nza gusanga yuko uwo mwana
kuva mvutse ngo araregwa itabi n'urumogi n'ubujuru ngiye kuva mwanini nta muntu rena kumvisa aregwa itabi cyangwa urumogi nta no kuzingazinga igipapuro ngo akinywe ngakumbye kubanza kuganiriza umuntu nta munsi n'uyu n'umwe umurenge waramutumije akagari karamutumije ngo bamuburi nta n'umudugudu n'umwe wigeze umurega icyo kintu ngo ube waramubuze So, icyo kintu ngewe ubusabana bari? Ntago mbizi. Ntago tuza hantu bari. Ntituza hantu babajyanye. Kuko twagiye ku murenge. Tugeze ku murenge, uko twageze ku murenge bakatubwira, twabonye babapakira imodoka nimugoroba. Baratubwiraga ngo nizutahe. Aba babyeyi bavuga ko muri uyu mudugudu wandatemwa hajyanwa abana bagera kuri 15 bamwe ngo ni abanyeshuri icyakora ngo bagiye kubaza ku rwego rw'umurenge ntibasobanurire icyo abana batwariwe kandi kugeza ubu ngo ntibazi naho abana babo baherereye bagasaba ubuyobozi bw'umurenge kubabwira aho abana babo bari njye nkeka ko banagiye kubica hari wese wajyana umuntu nijoro umwambitse amapingu ari umwana w'imyaka 16 ubwo wakeka ko oya barabishe cyo dukeneye ni ukugira ngo mutubarize aho abana umwana wanjye ari Mazimpaka Patrick ntabwo ubusayizi turimo tuvugana ntabwo nzi nk'ahantu murumuna wanjye ari impungenge nizo kumenya ngo eske babajyanye he bazagaruka bate mwadufasha namwe nk'ubuyobozi ni gute umuntu afata umuntu ntabaza amakuru ye atabaje amakuru ye nijoro niba umuntu ari igisambo biba bizwi muri karitsiye niba umuntu atari igisambo biba bizwi nk'umuntu w'umunyeshuri baramufata nta raporo yavuye kwa diregiteri nta raporo yavuye mu rugo iwabo uko yananiranye ukibaza uwo muntu yagiye he noneho rero ikindi ikintu gitangaje ni ukwibaza ngo ni ukubaza wenda nk'umuntu nk'umuyobozi ati abo bantu bajyanywe he umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rutunga Iyamuremye Francois mu kiganiro nagiranye na Radio Disi na TV 10 yavuze ko basanzwe bakora imikwabu bashaka abana bananiranye ngo bakabaganiriza iyo basanze muri bo hari abakora ibigize ibyaha bajya kubibazwa gusa ngo baheruka gufata uyu mugitifu avuga ko bose barekuwe ntabwo byashoboka keretse niyo barumvishe batagigana inzego z'umurenge ngo tuganirize abo bantu nababonye byagira akarusho nkamenya amakuru yabo mu buryo burambuye nka kugira icyo kibazo ni ukuvuga ngo mwe nta bana mwafashe kugeza ubu ngubu muri izo operasiyo batarasa nababwiye ngo operasiyo turazikora tukabasikuriringa tukamenya ngo uyu mwana nta kibazo afite akagenda iyo ari ibiyobyabwenge barakurikiranwa ubwo rero sinzi abo bana ababyeyi babo ngo babone nabasobanurire mfatanyije n'inzego z'umutekano tukamenya case by case aba bana ababyeyi babo bavuga ko batwawe nawe mu nzego z'umutekano zo mu nzego z'ibanze bagatwarwa saa 9 z'ijoro ababyeyi babo bavuga ko bahangayikishijwe no kutamenya aho abana babo bari ikindi ngo bakanibaza ukuntu abana baza gutwarwa n'ijoro kandi ngo batarigeze bahamagarwa ku manwa ngo bange kwitaba bagasaba inzego zibishinzwe izo arizo zose gushaka uko babwirwa amakuru y'aho abana babo baherereye Yeah, murabyumvise bwana na Joseph Matata barabyumvise Fabien Nkurunziza Mwita barabyumvise aba dukurikiye bose giye manyira ngo twange tuvaneho ikintu cy'amazimwe iyo ngiye kuza kuvuga ikibazo hano kuri radio urumuri mbafite amakuru nyayo yizewe amakuru avuye kuri banyirayo kugira ngo hatagira uvuga ngo ni ibintu radio urumuri yahimbye ibishyira aho ngaho dore ko bavuga ngo uvuze ikintu anenga leta ngo wabari umwanzi w'igihugu twebwe ntabwo turabanzi b'igihugu twebwe ahubwo turabakunzi b'igihugu kuko dushaka yuko abana b'igihugu badafatwa muri ubu buryo mwumvise aba babyeyi birutunga muri murenge wa Rutunga mu mudugudu wa katemwa nyine baje baragota umudugudu wa gatemwa abana babo bose babahungu 15 barabafata ngo bagiye abaje babakurikiranye babona ngo babapakiye imodoka barabajyanye babaherutse ubwo hashize amezi barakurikiranye
basanga abo bana ntago bongera kumenya bongiye kumenya irengero ryari ryabo abayobozi barakabarerega bakabumvise uyu nguyu w'umurenge wa Rutunga aho harya iminwa aho harya indimi nyamara bafasha abo bana abwana Joseph Matata baravuga bati ni gahunda ya leta ni gahunda iriho ya leta y'ubuyobozi ndibaza ko ibi bisubije abantu bose bibazaga ikibazo cyo kuvuga ngo wenda babazimiye nta ubimenya hari abavuga ngo wenda bahunze igihugu hari ibintu nk'ibyo by'amagambo bakunze kuvuga y'umuntu ya buri birengero ngira ngo ahangaha ayo mazimwe avuyeho ni inzego za leta zabatwaye Zabaze kumatata ikisi kimenyetso kigaragara zibashimuse zibakuye mu ngo z'ababyeyi ba mu gicuku urumva so batari ubwa bujura bwa mafia zazimize cy'abantu nahani buranye n'umuyobozi w'umurengera nabyemeye aho nta ni akuyeho na akuyeho n'urujijo ati nibyo operation turazikora tukabajya abasanzwe babikora aho uno kono nta babyeyi batinyutse kubivuga kubera ko bagiye babona abanyamakuru nk'abantu ntwari William bari abaherutse kwicwa babivuga bati hari abantu baburi rwirengero muri iki gihugu cyacu none si umuntu agenda akatwara abarimu ku ishuri agatwara abarimu bane hakaboneka babiri abandi bakaburi rwirengero gutwara abana ku ishuri igikomeye ni iki uru ni urugero twavuga muri babandi babonye depute Christine Murebwayire arimo kubeshyera cyuma yuko ngo cyuma yishe ngo yavuze amagambo mabicubure ubumwe bw'abanyarwanda ariko mwukagira imana Rwanda rwagushirishya no ya mwumvise nanone yuko abaturage batakibeshywa ntabwo yavuga ngo nta uyoberwa umwibye aho wayoberwa hamuhishe abaturage ntago bakibeshywa barabivuze byumvikana ati inshuro babisubiyemo nk'inshuro nka zinga yati bagiye kubica batiteka ko babishe uko ntaho bagaragara barabishe ukwambuye umwana ntaho bagusize urumva ibyo guhisha ibyo gutinya burya ibintu biba byavuyeho nabo barabivuga bati ntituzongeye komeza kubirebera abana bacu babashyize ngo barabishe niba barabishe babikubye ubwo kandi kuko impfu ni nyinshi nimba wenda banafunze cyangwa bahagira aho babajyanye nibo bahazi urumva ubuze umuntu we muri iki gihe nyine abazi ko yapfuye buriya urabona ko bariya ababyeyi nabo bazi ko bariya abantu bica nyine buriya ni nacyo uriya mubyeyi yavuze ati barabishe bagiye kubica ubwo kubera ndashaka kubasobanura aho bagiye kandi ntabwo babasabye ntibabahaye raporo bati abo uyu mwana uyu n'uyu tumujyanyana urumva uriya muyobozi w'umurenge aho ashyize agize amariganya nubwo avuga ngo turabatwara tukagenda tukabajonjora banywa urumogi n'abandi tukabasubiza muhira ariko nta muri bariya ntabo bagaruye imuhira ahubwo nta nubwo byumvikana ese abana bananiranywe bafatwa mu gicuku gutera umuryango umubyeyi aravuga ati baraje bamena urugi aho aryamye baragenda bamwambika amapingu nuko baramujyana bati tubajije ngo ese bigenze gute nimwirwe mubaza ni gahunda za leta nuko nguko ni gahunda z'ubuyobozi ubwo rero na gahoma munwa ni ikibazo gikomeye cyane ni ukubyarira mu rwimo ka wa mubyeyi wise umwana we nsanze urwimo buriya mu by'ukuri ni ukuvuga ko bari bakwiye kureka biriya bikorwa nimba hari gahunda iriho ya leta ariho ya leta koko kuki bataza ngo babivuge batange amatangazo bavuge bati leta ikeneye aba bana ku mpamvu izi n'izi barabagiye bazagaruka niyo waba ari ukujya kuko tuzi neza yuko muri bihugu bimwe na bimwe cyane cyane aha muri Afurika bikorwa muri
muri Tanzania gusa aho kuva ku ntwaro ya Julius Nyerere abana bose bagombaga kuba barangije amashuri abanza bagaca mu nyigisho za gisirikare ibyo bitaga abana mugambo abana mugambo ni ukuvuga babaga ari urubyiruko rw'ishyaka cyama cy'amapinduzi bagomba kuba hari n'ubu bataranabiretse ariko bavuga ko ari uburyo bwo kujya kubigisha gukundi ariko bakagenda bazi ko iyo gahunda ya leta ihari bakagenda bakabatoza noneho barangiza igihe cyabo bakagaruka imuhira abajya gukomeza amashuri yisumbuye bakayajyamo abazajya muri kaminuza nako abazaguma imuhira bakajya mu myuga nabo bakabikora ariko bo ntibanabihisha rwose bikorwa nk'uko tumaze kubyumva bwana ibyo bitandukanye n'intuza nicyo nashakaga kuvuga yuko nyine ziriya gahunda ziba ziriho bari abavuga uriya muyobozi uvuga ngo nibyo birakorwa ko atari byo byago atari ko uko babikora ntabwo ariko byagombye gukora niba hariho gahunda yo mu mwijima ntabwo ariyo ari gahunda nziza gahunda yo mu mwijima ya leta yo kujya gufata niyo kujya gufata abajura niyo kujya gufata abicanyi ntabwo ariyo kujya gufata abana abo bana mvuge uvuze ijambo rikomeye kujya gufata abana bari abana ko batari bafite impapuro zibahiga ko ababyeyi babo bateretswe urukiko cyangwa parike cyangwa opeji wabatumyeho kubona iyo batumije umuntu kuri ribu bamutumiza batuzita uyu munsi n'uyu uzabonana na opeji kanaka bari abana bo ntabwo bagomba kumenya umuntu wabafashe umuntu abashyize ku rutonde uwo ari we ibiriya rero ni ibikwereka cya kintu cya mafia ni abantu b'amabandi bashinzwe nyine gushimuta abantu bakagenda bagatwara umwana wa minisitiri runaka bagatwara umwana w'umucuruzi runaka bakazamurekura ari uko batanze za miliyoni mu rwanda rero urabona ko ari abana b'abaturage batwarwa bakajyanwa ahantu hatazwi kubera ko agasuzuguro k'umunyarwanda yateshejwe agaciro mu gihugu cye bamwica bakamuhekura igihe bashakiye akaba adashobora no kubaza ibi bintu bikaba biba mu mwaka w'2023 ibi bintu akaba nibyo byazize bakaba nibyo byicishije umunyamakuru William Ntwari akaba nibyo byifungishije Cyuma Hassan yaba atarafunze yari gukurikirana aba bana aba yarabonye aho bari cyangwa leta igakanja amanwe igafatirwa mu cyuma nicyo gituma bafunze Umubavu TV Nsengimana Theoneste nibi kugaragariza impamvu harimo kugerageza gutsemba abanyamakuru bigenga bo mu Rwanda baragira ngo bakomeze bakore ino jenoside mu ibanga ryabo ntawe uvuga ntawe ukopfa narabibonye ko abapolisi batojwe kurasa mu baturage bakoreza amasasu yica abantu mu baturage imirambo ikagwa umupolisi ashaka kurasa amaguru none se umupolisi ari ukurasa hica mu cyico ari no kurasa amaguru icyoroshye ni iki ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ko hari gahunda yo gukomeza jenoside yatangijwe na FPR yateguwe na FPR bakiri mu buhungiro biyemeje gutera bakica Rwigema wenda utari muri iyo gahunda simbizi Kagame agatangiza ubwo kwica abantu guva Byumba Ruhengeri ukamanuka ukageza miliyoni y'impunzi zihunga kiringa mashine zikagera Inyacyonga zikategerereza noneho bamara guhanura indege mukuru w'igihugu za mpunzi z'inyacyonga bakazihasanga bakazijimishamo urusasu zigatwirwa umushwaro bakagenda bazikurikiranye kuzagera imbandaka aho igihugu cya Kongo kirangirira ku mupaka w'uruzi wa Kongo byose rero biri muri gahunda biragaragara nibyo ni gahunda kuko nyine urumva ko babibwira n'abaturage bati ni gahunda iriho y'ubuyobozi ni ukuvuga ngo saba ngaba banyu dutwaye gusa n'abandi bo mu mudugudu muturanye nabo twarabatwaye n'abandi bo mu mudugudu muturanye hirya nabo tuzabatwara ejo n'abandi ni gahunda no mu gihugu hose ubwo buriya n'ubwo nyine iyo mvuze uyu mudugudu ntabwo yabigarukiye kuri ubu gusa ni mu gihugu hose ni gahunda iriho y'ubuyobozi hari abantu rero banditse ku mbuga mperutse gukurikira nyine tumaze kuvuga ko ikiganiro tuzagikora
bavuga bati reka da bati no bati mwewe muravuga ibintu bitariho ibintu bita aba naba abo bashimutiye abana bari kunamara y'ababyeyi banyarwanda banyarwanda kazi aya namara y'ababyeyi turi kubagezaho ibi ngibi ni ibimenyetso by'uko ari ibikorwa bya leta byo gushimira abana babasore eh nta wundi abana biga ari mu mashuri badafite imyaka y'ubukure ubwo se urumva ntabwo nta bindi bimenyetso bindi dukeneye hariya nabwiraga ko mfite amajwi menshi n'ibimenyetso byinshi hari byo nashyiraho bika nabereka bika babyaza byakurira bamwe umutekano muke bakaba babizira ariko ibi byonyine bebe bihagije hari ndese rya umuvishe nabandi ibi nibyo mu mugi muri Gasabo kugira ngo umuvishe ko ari mu gihugu hose nkuko Fabien Nkurunziza mwita bivugaga ngiye kumvisha amajwi y'abandi babyeyi bo noneho bo muri bari ya za Kibungo bwana Joseph Matata nabo byabayeho bityo hari ya Rwamagana ukuntu nabyo byakozwe bikorwa nk'uko nguko kandi bigakorwa n'ubuyobozi reka nabwo twumve amarira y'ababyeyi baho nabo bashimutiwe abana kandi bagashimutirwa bagashimutwa n'abayobozi ko ndagira ngo iki kintu ntihazagira umuntu uzongera kukijyaho impaka ku bundi buryo bavuga ngo hariho gahunda ya leta yo gushimuta abana babavanye mu miryango tuzongera tuganiraho ku bindi ariko ibi ngibi byabaye twamaze kubyemeranyaho twamaze kubona ibimenyetso byabyo noneho twe tujye tuganira ku buryo iki kibazo giteye ibya nyabyo kugira ngo hatazagira uzajya avuga ngo ibyo bintu nibibaho ibyo bintu ntibikorwa leta ntabwo ibikora ibyo reka tubanze tubivaneho reka twumve uburyo byakozwe mu hariya Rwamagana kudugudu w'agatara kagari ka Karitutu umurenge wa Muhazi akari ka Rwamagana bavuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'abana babo babiri babuze ku mugoroba w'ejo kuwa gatatu nyuma yuko bajyanywe ku biro by'akagari kubera urugomo bari bakoreye umuturanyi wabo witwa Muhire Celestin rwo kumutwikira umuzinga w'inzuki nyuma ababyeyi basubirayo kureba abana babo bagasanga ntabahari aho bahera bavuga ko bafite impungenge zaha abana baherereye dore ko n'ubuyobozi burimo n'akagari ntacyo buri gukora ngo aba bana bashakishwe bagahera kubasaba ubuvugizi umwana yakinaga n'abandi bana ariko baza kujyanda bajya kwangiza umutiba barawuteka ariko batwara abafunze iminsi ibiri ariko ikintu cyane nkeke no kumva ntagira gutuza k'umutima ni uko nasanze abana ngo nta bakiri ku kagari ngo abana babuze se bimera imbogamizi bituma njya kuri polisi gushakirayo kuri ribu bambwira ko abo bana babafungisha ikirego cy'uko ngo batwitse umutima hanyuma rero abo bana mu kubafunga habayeho gahunda y'uko ngo bashyiraho abanyerondo ngo babarinde ariko babafunze iminsi ibiri bari abana babiri umwana wanjye nawe ukiri mutoya yavutse 2007 urumva ari mu myaka ijya kugera muri 16 hanyuma rero undi bari kumwe w'umuturanyi afite imyaka muri 12 bose bari abana batoya babarajijemo rero kabiri mu kagari ngo babatwarire yuko ngo batwitse umuzinga w'inzuki gusa icyo kibazo twaracyumvise mu kucyumva habaho bari batwitse umutiba witwa Pasiteri Muhire avuga ko nyine abo bana tugomba kuriha turabyemera nk'ababyeyi gusa babagumisha muri ribu nako hariya mu kagari babagumishijemo biba ngombwa yuko twebwe nimugoroba ku munsi w'ejo twagiyeyo kubagemurira dusanga ba bana bahari dusanze bahari rero dusangayo na gitifu w'akagari dusangayo dusangayo na sosiyare nibo bari bahari nimugoroba njye numvaga mfite icyizere cy'uko abo bana wenda
ubwo twamaze kwemera icyaha tukemera no kuriha bari butugarura abana bacu ubwo rero byabaye ngombwa yuko tubabaza ngenda babaza nka mama wabo ese bimeze gute aba bana murabaduha bimeze gute ngo aba bana giti faravuga ngo ntago bishoboka ahubwo ngo turaje tubahamagarire buribye batware ubwo rero hagati yaho twebwe nta kintu twahari bwongereho ntatashye n'undi muturanyi twari turi kumwe tugemuriye aba bana uwo muturanyi tumaze kugera mu rugo mu masaha ya saa kumi n'ebyiri habayeho kuvuga ngo reka tubashyire imipira abana bifubuto kuko baracyari abana batoya noneho uwo muturanyi niwe nari mpaye imipira agezeyo asanga y'abanyerondo bamubwira ko ngo abana ngo babona abahari kubura njya kubashakira ku kagari inzego z'umutekano zari ziriyo zirimo urwego rw'abanyerondo bambwiye yuko abo bana babuze batazi n'ukuntu nabo babuze bahamagara gitifu gitifu nawe avuga ko abana babuze abana bavanwa mu rugo bagezwa ku kagari gufungwa ni nk'ababyeyi mwari hehe se mwabimenyeshejwe njye nari ndi mu kazi ariko nyina w'umwana ntabyo yigeze amenyeshwa yabonye baza gufata umwana gusa nta kindi aho ku kagari si abagereza ku kagari ntabwo haba gereza mvuye no kuri ribu kubibaza inzego za ribu nazo ziramuhamagara ziramubaza ngo gute wafunze abana ukabafungira ku kagari asubiza bikeya ahita akupa telefone ariko ngo kuko byagenze njyewe ubu tuvugana ibyanjye mbikizemo itangazamakuru kugira ngo mubashe kumururiza ko abana banjye babasha kuboneka umwana wabuze yitwa Cyuzuzo Francois undi ni uw'umuturanyi nawe tumenye byinshi kuri iki kibazo cy'ibura ry'aba bana umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Karitutu Donata Dukuzumuremyi akaba yahakanye ibivugwa n'aba babyeyi igikomeje guteza urujijo ku kibazo cyagenze abana bo kubatswa kimuzima abana bo ntacyo bari kubabazwa none bari bakoze amakosa bamaze kumvikana baramanyana n'ubazamo ibyo tubumvikanisha nyuma rero ababyeyi nabo bananiwe kumvikana tubikora raporo bayijyana mu rugo ibyo ntabwo ari byo ikibazo cyamaze kubananira bimaze kunanira kumvikana ababyeyi basubirana n'abana numva ari ikintu cy'amata icyo kibazo niba kitugezaho turakomeza gufatikanya nabo tumenye neza nk'abana baherereye ariko ababyeyi nta kintu babatubwira niba kutubwira turabafasha dushaka aho abana baza Cyuzuzo Francois na Sugira Dani bari mu kigero cy'imyaka 13 bakaba aribo babuze ko umuyobozi w'akagari ka Karitutu ahakana aya makuru kandi ababyeyi bavuga ko abana baburiye ku biro by'aka kagari bikaba aribyo bikomeje gutera urujijo no guhangayikisha aba babyeyi Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Muhazi mu kagari ka Karitutu ho mu karere ka Rwamagana ibisaka gahoko mumbiro mwumvise uriya Donata uriya mu reba igitifu w'akagari ka Karitutu amagambo avuze sitwagiye kubafata mu rugo ababyeyi n'abagabo bamaze kuvuga bati baje gutwara abana ntabwo twari abahaye basubira nayo ibi bintu ahubwo niba wibuka neza twigeze kuvuga kuri radio rumuri tuvuga ko mu Rwanda barimo gutoresha itegeko rituma bazajya bafata abanyarwanda bakababaga bakabakuramo ingingo bakazigurisha ndimo kwibaza niba aba bana bataraburiye muri iki gikorwa kuko urumva baracyari bato ntabwo ari abo kujya mu gisirikare donc baburiye rahira ko batacurujwe magendo kikaba ari ikibazo gikomeye cyane kijyanye n'ubushimusi bw'abana ariko harimo n'amafiya yo kugurisha ingingo z'umubiri kuko niba badashobora kugaragaza aho aba bana bagiye ni kimwe mu birego bishobora gufata leta y'u Rwanda kuko nayo irimo ubucuruzi kandi ubucuruzi burimo amafiya yo muri FPR ibi bintu ndumva bitangiye gufata intera ikomeye nibyo Bwana Joseph Matata ntabwo ibi bintu
twabiceceka kuri radio urumuri nta kuntu twabiceceka kandi tuzanabigeza kure usibye no kubivuga kuri radio murabizi ko twebwe iradio ari ya societe civile iyo tuvuze ibintu by'ibikorwa nk'ibi ngibi dufite ibimenyetso hari ibindi bikorwa tubikoraho ntabwo baba ari abategetsi baba ari imiryango mpuzamahanga baba ari abo bose dukora ku buryo iki kibazo nabo bakigira icyabo ntabwo rero bigarukira hano mu biganiro gusa burya ndagira ngo ntabyo mbyibutse inkora mutima za radio urumuri ntabwo twebwe tugarukira kuri ibi biganiro no kuvuga hano kuri radio twebwe tubikoraho ibikorwa bikomeye kuko ni ikibazo cy'abanyarwanda kandi turi societe civile ntabwo rero twabyihorera kumva iyi video y'i Rwamagana nayo yerekanye ko ari ibikorwa bya leta biko n'inzego za leta nicyo bihuriyeho n'iri ya gahunda yindi ya Rutunga yahariya nyine muri Gasabo ababyeyi bakurikirana babo abana babo bakababura aba inzego za leta ntabwo ziha ibisubizo ababyeyi byerekana aho abo bana bagi aho abo bana bari umwana ntabwo ari ikintu cy'igiceri kikuba umuvuga kigatakara ukazamenye ukazabirwa aho wagitakaje umwana ntabwo ari akantu k'ubusabusa dutangiye ikiganiro twavuze agaciro umwana afite mu muryango twavuze urukundo ababyeyi bamufitiye ntabwo twabivuze kubera twagira ngo twese abakurikiye iki kiganiro duhuze umutima wo kumva ububi bw'ibikorwa bya leta kuko ni ibikorwa bya leta ndibaza ko ntawe ukibishidikanya ababyeyi barabura abana babo mvise ko ari gahunda bava mu mudugudu umwe bakajya mu wundi ese ibyo bikorwa bya leta ni bihe Bwana Joseph Matata nari nashyizeho za ngingo eshanu zerekana ibikorwa bya jenoside mvuga nti ibi bintu ko hari ingingo ikomeye cyane cyangwa se hari icyaha gikomeye cyane gikorerwa abana usibye kwica abantu bo mu itsinda rimwe gukomeretsa bikabije imibiri yabo kubashyira mu buzima bubi bubaganisha mu kaga ubigendereye ibyo ni ukuvuga abantu bose muri rusange gushyiraho uburyo bubuza iryo tsinda kubyara ibyo ni muri rusange ariko umwana by'umwihariko kumwambura ababyeyi be ukabajyana ahantu hatazwi ukajya kubaha wenda irindi tsinda ukajya bajyana ahantu rero kubajyana ku rugamba ni ukubaha irindi tsinda erega babajyana no gucukura no kujya gucenshura korutani muri Congo bagakora bameze nk'abacakara ibi nabyo FPR irabikora kandi imaze imyaka 28 biriya bavuga uti bariya b'i Rwamagana nta myaka bafite yo kujya mu gisirikare njyewe hano baje gutanga ubuhamya abana bagiyeyo bafite imyaka 10-11 oya nibyo niyanjye so navuga ikintu ahangaha kibabaje ngira ngo tunasorezeho ko iki kiganiro ibi biganiro umuntu abivuze yewe mfite ibimenyetso byinshi hano nabereka iminsi ibiri ndagira ngo dusoze ikiganiro tugaragaza agahomamunwa k'iyi mico y'iyi leta yacu kuko ni leta y'igihugu cyacu ushobora kugira abantu bakuru nabi ukabagirira ukora ibintu by'ushaka byose ukiba ariko iyo bigeze ku mwana wamburwa umubyeyi we Bwana Joseph Matata kugira ngo dusoze kuri ingingo ni ikintu gikomeye ndaba nk'ubu nyiramongi Jeannette
umugore wa Kagame wamutwara umwe mu bana be nkuko nguko byamuryohera cyo ni kibazo mbajije ufashe mu kabari sada n'abuzukuru abari gusimbiza akira ku ma televiziyo kugira ngo bamubone bakunze abuzukuru bi wala wagenda akamutwara bari abuzukuru bakabajyana amubwira ati haraho mbajyanye nzabagarura cyangwa sinzabagarura yakumva ameza ati icyo ni ikindi kibazo babana babasore n'inkumi buri ikamyo Rubensi akayirukankanika musiga abo bantu abo bana barafite ababyeyi babo ubwo abo babyeyi harya bazavuga ko FPR ngo yahagaritse genocide cyangwa yarayikomeje cyo ni kimwe none hari abantu bashimuswe baba bakuru cyangwa babato ariko reka mfate urugero umwana iyo umushimuti umubyeyi cyangwa ugatuma umubyeyi wahunga unafata urugero rwa Abudara Rashid nako rwa Abudara Bicahaga Abudara Bicahaga yahunze ejo bundi asize abana barindwi mu Rwanda abana barindwi batakigira se kuko se yahunze leta ya killing machine numupaka numugore ushobora kwifa ushobora nawe gutereranwa nawe wavuga ko ari umupaka ko yarafite umugabo none umugabo ahunze abicanyi bari muri leta kandi leta ibesha ko igira umutekano umwe mu bamufashije guhunga sindayigaya Theoneste nawe yaburi birenge kubera gusa ko yafashije umuntu uhunga muzi neza ko ari abantu bafunzwe yuko batafiye guhisha abatutsi bahungaga muri genocide bahunga bicanyi none ubu umuntu arahunga bicanyi ba muri FPR bikabikoza bakamuhiga bakamufata bakamufunga kaburi birenge ibi ni ibikwereka yuko iyi leta nta na rimwe twiye tugira leta ikora ibintu nk'ibyahitire ikora ibintu nk'ibyo wa Mussolini ikora ibintu nk'ibya Stalin wayoboye Urusi akica miliyoni 20 z'abarusi muri ubu buryo agenda agafata abaturage abahoranga ibitekerezo byabo akabajyana kubafungamo bagapfira muri za gereza ibyo bitaga gulag bifite igitabo hano kibisobanura ku buryo buhagije abo bitaga gulag aho bitaga gulag ni ahantu bafungiraga abantu bagapfiramo bakabakoresha imirimo y'uburetwa upfuye agapfa ushoboye gukomera akazasohoka yarabaye igisenzegere ibi ni byo arimo gukoresha aba bana b'u Rwanda barimo gushimuta ibi ni byo bituma Kagame abyibuha bakagura indege abana bakabajyana mu mashuri akomeye aba rubanda bashimuswe baburi ibirengero cyangwa bicishijwe inzara mu gihe abaturage bambuye imitungo yabo bakamburwa umusaruro wabo wa wundi watumaga bashobora kurya bakarya ibi ni ibintu byanditse byakozwe muri Gisenyi Ruhengeri bisobanuye muri iki gitabo cy'umutumba murabona ko kingana igitabo cyanditswe na Judy Lever akaba yaracyanditse kikaba kugira ngo gisoke cyarateye ubwoba dore Kagame nguyu ariho yanditseho niwe mukuru wa mafia niwe mukuru wabo bicanye ba killing machine iki gitabo kivuga yuko cyitwa ngo Rwanda le roche du sang ni ukuvuga ngo Rwanda aho baramya amaraso aho bamena amaraso uko umunsi ukirwa undi ugataha aho batagira isoni zo kwica kugira n'igihe bica abana kandi dufite umuryango wa Nations yitwa UNICEF nigeze kumva rimwe ngo bahaye igihembo killing machine Paul Kagame ari umuryango wa UNICEF ushinzwe kurengera abana tumaze kubona ko guhera ibugande FPR kibaho ikiri mu kwaha kwa Museveni perezida Museveni w'ubugande yatangiye ishimuta abana ku mashuri ku bigo by'amashuri hose ibi akaba ari ikibazo gikomeye cyane uyu mudamu Judy Lever yakoze igitabo hano ahakubiyemo ukuntu bashimusa abana ba Gisenyi Ruhengeri muri cya gihe cyiswe intambara y'abacengezi b'abahutu abana b'abahutu babuzwe babuze ku bwinshi abana b'abakobwa bagiye kuribwa amavandu baragenda ntibagaruka mbese FPR ifite ibyaha biruta ibyo Hitler yakoze kuri isi ariko ubu ngubu ibona amafaranga y'imfashanyo zivuye muri Amerika mu Bwongereza amafaranga avuye muri Union Europeane hano mu muryango w'ubumwe wunze ubumwe w'abanyaburayi amafaranga avuye muri za leta nk'iz'Ubuholandi na Busuwisi n'andi hantu hose wagira ngo
killing machine yo mu Rwanda ubu barayiramya kuko harimo gukora akazi kera bagashake buhaki irimo gukora akazi kera abazungu bakoraga bikaba byanditswe muri iki gitabo cyitwa La Férocité Blanche hano harimo amarorerwa yakozwe n'abazungu bakijya kuyikorera ubwabo none ubabonye abacanshuro bitwa ba Kagame ba Museveni nabandi ba Kabila Kabila fisa bose bagiye bakoresha ubwicanyi iyi ndwara rero yatangiye mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo nako mu gihumbi kimwe magana ane mirongo cyenda na kabiri abazungu baracyayikomeje muri aya mayeri yandi ari aya ngaya killing machine za Kagame ibi rero ni ibintu bikabije bikaba kandi byose byarahanuwe muri iki gitabo kivuga La Guerre Mondiale Africaine hano murabona ko hari abazungu babiri Tony Blair na Bill Clinton akaba abandi bagabo babiri b'abakuru b'ibihugu Perezida Museveni Paul Kagame nako Perezida Kaguta Museveni w'Ubugande na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda akubiyemo uburyo bateguye genocide igategurirwa Ubugande ikazi gahekeshwa abanyarwanda ikabahekura n'uyu munsi urabona ko mu Rwanda abantu bafunzwe nka bakarasira bari barokotse bakavuga batari ko ababyeyi bacu bishwe na FPL ubu ngubu niba bari muri gereza ba madame damange barokotse iyo genocide niba bari muri gereza basangamo bakayumba Dr. Kayumba Christopher wazizishaka basangamo abantu benshi bafunzwe barengana kandi ku bwinshi ibi rero ni ibintu by'agahoma munwa bitugaragariza ko hari gahunda yo kumara abanyarwanda iyo gahunda ikaba irimo gushyirwa mu bikorwa akaba nta muntu w'umuturage ushaka kugisha ihagarikaho ko kubona ko n'abayobozi babyigamba bavuga ngo ni gahunda za leta zo gushimuta abantu bakaburirwa irengero RIB ifite amikoro ifite abakozi bahembwa amafaranga za miliyari abo bakozi ntacyo bashoboye gukora kuko badashobora no kubona ababana baburi birengero bajya ku ishuri kandi ngo bafite ubunararibonye ngo mu gukora amaperereza n'amatohoza urumva ibi byose birakwereka ku Rwanda igihugu cy'u Rwanda kiri mu kaga gakomeye cyane kuko abanyarwanda bazabamara gahoro gahoro gutya barishire uretse ko nabonye Kagame afite gahunda yo kubasimbuza abimukira b'abanyamahanga bazaturuka ku isi hose ubureba abanyarwanda cyane cyane abitwa ko bakunda igihugu cyabo bakwiye guhaguruka hakiri kare bagahagarara bagahangana n'iyi leta yica abana yishimuta abakuru igashimuta n'abana kandi yitwa yuko iri mu ruhando mpuzamahanga rwo ku isi hano ikaba amaraporo yose yaba ya Amnesty International yaba ya Human Rights Watch byose ashinja leta y'u Rwanda ko ishimuta abantu kuva buriya butegetsi bwa FPL rwajya setse nasho nka yanditse amabarwa 700 umunsi Kagame yavugaga ngo arashaka kubahambira iyo raporo ayo mabarwa ya setse nasho nka niyo yari yageze mu ntebe yari ku meza bya ministri by'abaministri by'inama ya leta y'abaministri bigomba kuvugwa Perezida Kagame icyo yabashubije n'iki yakubise ikirahure kuri tabure cy'amazi arasohoka arigendera ngo yibagirwa no kujyana imodoka kubera umujinya w'umurandura nzuzi wari umuhago ejo bundi nanone twabonye ko mu nama y'abakuru b'ibihugu ba yase yaberaga disabeba muri ntuza nabwo yongeye gukubita ikirahure hasi akongera kwisohokera akagenda avuye mu nama y'abandi bagabo kubera ko bamuvuze ko ari killing machine muri Congo ibi ni ibintu by'agahoma munwa kugira umuyobozi nk'uyu nguyu yarakwiye kwegura ni nawe barwa ndimo kumwandikira urumva ejo izamugeraho murakoze ya urakoze bwa Joseph Matata ndetse no kwibutsa ibyo bindi ibyo bikorwa bindi biba biri iruhande rw'ingingo twavuze kuko byose biba biganisha mu bugome yimbyita ubugome bwo kuvutsa abanyarwanda icyabatunga n'icyabashimisha kuvutsa umubyeyi umwana we ubivuze neza uti buriya muzukuru abasimbiza kuri tele imbere ya kamera ese wa mutwara kaza yataha kasanga umwana we bamutwaye atazi uwo mutwaye naho bamujyanye akagenda kazimira akamara imyaka 2-3 buriya byamukoraho iki buriya
sinzi numva bari abantu bataye nta mutima w'ababyeyi baba bafite mu gituza kuko ntabwo numva umuntu utababazwa n'aba babyeyi n'aya mare ababyeyi twiriwe twerekana kuri radio muri uyu munsi akumva ntacyo bimubwiye rwose umbabarire nawe mukunzi mu nshuti ya radio muri niba wumva ibintu bijya gukora ku mutima warukwiye kwibaza ibibazo nawe warukwiye kwitekereza ukavuga uti bya bintu mbona byaciye igikuba kuri radio muri ngiyewe ko muna ari ibintu bisanzwe uyibazeho witekerezeho neza kuko ni ikibazo umuntu udashobora kumva akababaro k'ababyeyi bambu wabana anyazwa abana byabayeho mu mateka wabisubiyemo neza matata aho abantu ariko amateka arabishyuje bahitirira ba Mussolini ba Stalin n'abandi bantu nkabo ngabo bagiye bambura ababyeyi abana bakambura bakajya kubakoreraho za experience ni biri muri cyacyaha cya gatanu twerekanye bigize genocide leta y'u Rwanda ntigire ngo president Kagame ntagire ngo aya mashusho ibi bimenyetso byose dufite hano mfite ububiko bwabyo ngenda mbibika nkurikije uburyo iby'abana iby'abakuru iby'akarere runaka hano ngenda byose mbibika igihe kizagera nkuko nigeze kubivuga amateka agira inzika amateka ntajya yibagirwa amateka arishyusa buri gihe nawe yumve ko ibi bintu bizamugaruka imbere ibintu bizamugaruka imbere Fabien nkuru nziza nawe ndagira ngo usoze kuri iyi ngingo ariko use nuvuga kuri ibi bintu byatangiye sinavuga ngo byatangiye ku byahereye za Uganda ariko aho uriya mutwe wa M23 wongeye kuburira hariya muri Congo niho iyi gahunda yatangiye yo kugenda bagota imidugudu batwara abo bana b'abahungu bagota imidugudu batwara abo bana b'abahungu ubwo ndibaza ko ntawe twese ntawe kibishidikanyaho bagota imidugudu mu gicuku bagatwara abana b'abahungu bagota imidugudu mu gicuku bagatwara abana b'abahungu wumva kuri gahunda ya leta ibyo rero byaje ejo bundaho uyu mutwe wa 23 kandi leta y'u Rwanda yo igakana ko iwufasha ariko ibimenyetso byose wajya kureba ibimenyetso byose ugasanga bimacinga wa mugani bihura n'uwo mugambi wo gufasha M23 ndetse n'uwo kwiba no kunyereza abana b'abahungu nawe wasoza muri icyo cyerekezo bwa na Fabien Nkurunziza mwita nibyo uriya matata yanabihereyeho yasa naho yanabimaze icya mbere cyo nubwo twakomeje kwibanda ku babyeyi n'imiryango direkte y'abari abana ariko buriya ni igihugu kiriho cyatakariza ni igihugu kirimo kibwa amaboko y'abana bacyo bigaragara nyine ko byakera wenda biri no muri amaraporo menshi ari ibyo ufite n'ibyo bana matata afite arimo atwereka muri biriya bitabo bigaragaza ko ahubwo umuntu yakibaza ese iki gihugu kiragana hehe mu gihe kizaza kizaba kirimo abahe banyarwanda kizazaba arimo abanyamahanga cyangwa se kizasigara ari umusaka gusa ndetse bikaba umuntu atana kwibaza ubuzima bubi buri mu gihugu bushobora kuba ari uko harimo imwe mu mpamvu ibutera bya bita inzara iki byose ari uko n'amaboko yo kurukorera adahari nimba byaratangiye imyaka 20 kabishize urumva uko wangana uriya urebye izo raporo umaze kuduha muri video muri raporo umaze kuduha muri ibyo bikundi byonyine ntabwo habuze muri ayo matsinda yonyine ntihabuzemo 50 cyangwa 100 noneho bireba rero ni kuva igihe bibaye kugeza ubu mu kwezi bivuze neza ko kuva M23 yatangira ruriya rugamba rwakubura hari mu kwezi kwa gatatu k'umwaka ushize
aho rwuburiye urumva ku bicyo gihe rero kugeza ubu kwezi kwa gatatu kuraburaho iminsi mikeya ubutura turagukaho kabaho ubutugeze ku itariki mukanya turagukwi itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri tuburi iminsi 10 ngo umwaka ushire no kuvuga ko rero buriya abanyarwanda barahashiriye ubukiko rwarahashiriye kandi bigaragara ko nta no gushidikanya ku rwose nta handi hantu bubariho bajya kubera yuko M23 nta yindi nta handi handi ijya kurokurita abarwanyi kuko nkuko mwagomeje kubikurikirana muri Kongo abaturage barayanze abaturage ntibigeze ntibayishaka abaturage bavugije induru ndetse aba bagabo n'abasore biragaragaraho igihe Perezida Tshisekedi yahamagariraga urubyiruko kujya ku rugamba 2020 byariyandikishije ingunga imwe uburyo bagomba kuba batari banashaka n'abandi bariho babanza gutraininga bo ngabo ariko mu gihe mu ruhande rw'abarobeliho bigaragara ko baruhunga ubwo bumvise ngo bageze hariya ushize wigeze kudushyiriraho nabonye bagizeho akana kagasore kariho kabajije mugobore cyangwa se imbunda y'igiti kavuga ngo ntegereje ko M23 iza ngo niza nyirashisha iki giti ubwo byerekana burya rero isura yuko urubyiruko rwariya buriya rwavuye mu nzira ruragenda kandi nta n'umugabo kuko aho bageze barabica bica abagabo bakica n'abana nabo bica igitsina gabo ngo rero bikaba bigaragara yuko noneho abana b'abanyarwanda nibo bariho bajya gukora ibyo babandi bo muri Kongo bakagombye gukora iyo baba baremeye uriya mutwe w'abarwanyi uriho urwana nabo no kuvuga ko nta handi buri umuntu yashakira nibo bariya ubona za sukoyi ziriho zimasaho urusasu nibo bariya uri mubona za drone ziriho zimishaho urusasu baba kuko harimo niyo bareba mu bamwe mu ntumbu urabona ko harimo abatoya bakiri batoya abandi benda baracyatozwa abandi buriya bariya bakiri mu myaka 10-10 ingahe baracyatozwa bazoherezwa ariko ikigaragara bana Louise nuko igihugu kirimo kirahatakariza cyane igihugu kiriho kirahombera cyane mu minsi izaza uzasanga nyine igihugu kitarimo abantu kuko bariya ntabwo bazasubirayo byo rwose ntabwo bazasubirayo nibaramuka wenda n'urwo rugamba runarangiye ntabwo neze bazasubirayo bavuga ko bavuye he ubwo bazasubirayo bazakomeza bakoresha ibindi nk'abandi batubwiraga kare bo muri weso nabo bahagumye usibye bagiye bamenya ubwenge bagatoroka bakagenda cyangwa se ababyeyi babo bakabakuramo bakajya kubajyana mu mashuri ure rero ikigaragara ko rwose icyagombye gukorwa ubu ngubu ari ugutabariza bariya abana ari ugutabariza abanyarwanda yuko bombye guhagarika biriya bikorwa ya gikorwa cyo gufata abana cyo gushimuta abana bakabajyana ku rugamba bakabajyana kujya kugwa mu ntambara zitari n'iz'igihugu cyabo zitari zo kurwanira igihugu cyabo kandi kabone niyo cyaba ari kurwanira igihugu cyabo ntibagombye gutwarwa ku buriya buryo ahubwo bagombye kujya hajyamo aba basore barahari ntibabuze ikindi kandi kitumvikana n'ukuntu abana abasirikare b'u Rwanda baba barimo barwana hirya no hino mu bindi bihugu ku buryo buzwi za Centrafrika muri za Cabo Delgado muri Mozambique n'ahandi hose noneho hakajyanwa abana bakiri batoya b'abasivili yenda zigomba kuba arizo strategi leta yafashe zo kugira ngo bitagaragara yuko hari abasirikare babo bazongera gufatirwayo ahubwo hakajya hafatwa abantu batazwi batazwi badafite za numero de matricule usibye ko nabo cyangwa se wenda bikaba binashoboka yuko nabo n'abakuze bashobora kuba bashobora kuresista bigaragara ko bashobora kuba basa nk'aho leta yabonye ko hazaba ikibazo ko wenda bari abasirikare bashobora kubohereza wenda ntibemere cyangwa se banagenda ubwo ntibarurwane kubera ko bamaze bo guca akenge intambara bazirwana ari nyinshi hariya bakaba bibaza kuko tujya twumva na bamwe muri mu bakuze bigeze kumva na General Kayumba avuga ati intambara yo kujya muri Kongo gusubirayo
twari twamaze kwerekana yuko idagikenewe mbese biza kutuviramo kwangwa no kwangana n'ubutegetsi nuko rero icyo ndi kubona nuko ubu ngubu ukuri kugiye ahagaragara yahubwa igisigaye ni ugutangira kubaza bari se abana bari hehe agombye kubaho kubaza kandi kubaza aho bari bwana Fabien aho bari harazwi ndabara babatwaye yuko bagomba kuberekana bakabavana yo bakabagarura nibo bagomba kubazwa abana mwatwaye mu bagarure kandi bakabazwa noneho n'igihugu cyose batari babana batari babyeyi bababyaye cyangwa se babanaga nabo ahubwo buri munyarwanda akaba umubyeyi wa buri mwana nkabyaye bazabibazwa n'inkiko ntabwo ari ababyeyi kuko cyo ni icyaha nkuko twabyerekanye kare cyo ni icyaha mpanabyaha mpuzamahanga u Rwanda rwasinye amasezerano y'uburenganzira bw'umwana umwana agomba kurwara n'umubyeyi we akarerwa n'umubyeyi we kugeza igihe umubyeyi we azabona ko umwana akuze yajya kwibana ibyo ni uburenganzira bw'ibanze ntabwo ari uburenganzira umuntu abona yabigize gutya yize gutya no ni ubw'ibanze bw'umwana wese ubwo rero icyo twasaba ntabwo izayibazwa n'ababyeyi icyo rero wenda we narangiza ari ugusaba yuko abataragira aho bajyanwa kuko buriya bose ntabwo barajyanwa ko babasubiza barekura yenda bakabahamya urwo rumugida bakabwira ababyeyi bati nimuze mutwara abana banyu twamaze kubavanamo urumugi cyangwa se muze tubabasubize kuko birashoboka ko hari abo bagifite bataragira bajyana inararibonye ihari ni yuko yuza amabanga iyo ufite amabanga cyangwa ubuhamya nka buriya uzajya gutanga kugira ngo bakurekure byarabaye mu nkotanyi agafuni kakubitwaga abana ntabwo rero bakubitaga kubera ko babanze cyangwa kubera ko baturanije nuko bavuga bati tutazagira abazadushinja urakoze cyane Fabien inkuru nziza mwita nibyo bari abana aho bajya turahazi dufite ibimenyetso dufite ubuhamya hano yuko bari abana bikorera amasasu nibo bazamura ibintu babijyana mu birunga nibo babaho ku buryo bugoye ku buryo benshi barahagwa ubuze ingufu bakamukubita agafuni nta bundi buryo niyo mikorere yabo niko bakoze kandi n'ubungubu niko bagikora ibyo rero ni ibintu dufite ibimenyetso byinshi hano ga kandi duhabwa amakuru n'abantu benshi baradutelefona bakatwandikira bakatwohereza ejo nakoze ikiganiro cyose cyo kuvuga ubuhamya abanyarwanda batanga kuri ibi nta kintu rero batatwoherezaho ubuhamya ibyo tuzabigaragaza mu gihe cya ngombwa kandi turabikora tubikoraho ntabwo tubibika ntabwo tumenya ayo makuru kugira ngo tuyabike ahubwo mu bikorwa dukora nka sosiyete sivile turwanira abantu nka bariya bari kurengana reka rero dufate akaruhuko nk'iminota itanu kuko ngira ngo tuvuge ku yindi ngingo si iyindi ngingo ariko tuvuge kuri iyi ngingo twari turimo kuvuga ku bundi buryo tumaze kugaragaza ababyeyi amabere yabo yikora batonsa ababyeyi badafite umutima mu gitereko b'abaturage basanzwe nabo ni abaturage kazi basanzwe ariko bo bafite abana bohereje mu gisirikare twavugaga ngo bajye babasinyisha kontra bagende bajye mu gisirikare abakuze cyangwa iki binyuriye mu mategeko ariko n'ababinyujije mu mategeko ababyeyi babo bafite ikibazo kuko barafata abana b'abasirikare bo mu Rwanda bakabohereza muri Congo ngo bajye kurwanira M23 ese babohereza mu zihe kondisiyo aha ngaha kuko
nabo kondisiyo baboherezamo n'ubwo aba basirikari ni kondisiyo zo kubohereza kubagaburira urupfu nukuvuga ngo babize bari mu Rwanda ntabwo bategereza ko abana babo bazagaruka niyo baguhibiye mu misozi turabiganiraho mu kanya ntabwo imirambo yabigaruka nigarutse wenda y'abantu bafite amagarada iyo hejuru nigarutse ntabwo bavuga ko ntabwo batuma bahishingurwa mu cyohero ari abantu ubundi basije amasezerano yo gukorera igihugu no guharanira inyungu z'igihugu ariko aho baba bagiye gupfira nta nyungu z'igihugu ziba zihari turabigaruka rero mu kanya kuri abo babyeyi kukahinda kuko abaruka abo babyeyi bari mu Rwanda bafite abana mu gisirikari babona FPR ijya kubagaburira urupfu kuko kondisiyo baboherezamo turaza kuzirebaho mu kanya.